hingu tadako manze satana tibyakaze aramutikura biramu babaza aramukaraga biramu kakaza aramukanyaga biramu kakaza imfunguzo isanga yasirekuye Yesu yaratinze abera bari baboshwe Yesu agenda arababoza abaza mukana bose bagenda ku isi ari bazima amenyo y'urupfuriye yageze gusa ahubwo yarayarimbuye ariko Yesu yakoze agaki agasha shima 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 Yesu shima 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 turabamara turabamara mwijuru mwe Zaburi nshya abadakunda Imana bitoze kuyikunda abadashaka kuyikunda uhereye none murebaho mwihisha yabahitana ariko se barihisha hera ko nzi ko Imana ikaze kurusha ingumi z'abatimbuzi ikabivuna kurusha imigeri y'ingeragere ikabihanantura no mu bicu byo hejuru igatimba hasi ikagera kiri itagombye gukorogoshora wayicikira ahubwo abakunda Imana mwese mubwire n'abatayikunda birwaneho buri wese ashakashaka ukuntu yakigira inshuti nayo hari ibintu bibiri nabonye Imana idasubiza inyuma ntabwo isubiza umuntu uyibwira ngo mbabarije ijambo mbabarije igira isubiza inyuma ukamucaho biruka ajya ku rusengero umuntu wese uba ufite amafuta angana iki ukagira umutima ukwemeza ko uri umunya ukaza ukuti mwami Imana mbabarira ibyaha byanjye iryo jambo ryatuma isi yubama ariko kakubabare ntuzi zayo iziha agaciro ikindi kintu y'agaciro nabonye ni umuntu uvuga ngo nuramo kugize utya ukankorera utya nzagukorera kugeza ibyo bindi nabikurikirana ibyomekera bikayomekera bikayirebera makuru kandi nayo itabere kuyishakira ikareba ko ibyo uvuga ari ukuri ikagutega imitego ku manywa ikagutega imitego n'injoro ngo irebe ko icyo wavuze ugikomeraho ijambo w'Imana yavuze abarwana naryo ngo naho ryamugirira nabi ariko atazaritesha agaciro mukunda Imana haleluya igiterane gitangiye kumugaragaro kidatangijwe n'umuntu ubuntu abazahaca nk'abashumba bagenda bavuga bati biremejwe n'abantu bagenzi bacu ariko Imana ibikoze izuba ritararenga Uwiteka aratangaje ngo kiratangiye kandi ntabwo abitangarije aha abibwiye abatari bahari ariko ku bari bahari ndavuga bo muri Gobyori yewe Gobyori we mwe musanzwe mubizi mwapanze na ejo n'ejo bundi nababwira itumva ndi ku mwe na mwe kandi yarabyemeje nta kizabihindura ahubwo abantu mwese muyikundisheho muyipangira amashyi n'impundu yumva uko ibaye naho ubundi yagambiriye kutugirira neza kandi irabisohoza vuba vuba mukomere cyane iyutewe n'ibibazo urugendo rw'ubuzima cyangwa se wihebye ubona inzira zifunze Imana ishobora kugutabara kubera ineza wagize ukiri muzima utewe n'ibibazo urugendo rw'ubuzima cyangwa se wihebye ubona inzira zifunze Imana ishobora kugutabara kubera ineza wagize ukiri muzima kugira neza burya n'umushinga kugira neza burya harimo ibanga kugira neza ukayisanga imbere amaherezo
ugasigara n'umugisha umyitoze umwami Imana ishobora kukurengera ishingiye ku rukundo rwayo kandi byawe byari birangiye ishobora kukurengera ishingiye ku mirimo myiza wakoze ukagarurwa nka Tabitha Dorcas ishobora kukurengera ishingiye ku rukundo rwayo kandi byawe byari birangiye ishobora kukurengera ishingiye ku mirimo myiza wakoze ukagarurwa nka Tabitha Dorcas kugira neza burya n'umushinga kugira neza burya harimo ibanga kugira neza ukayisanga imbere amaherezo ugasigara n'umugisha no gushika ukava no mu mubiri ineza wagize itarakugarukira imana ikabigira igitambo abawe bose ikazabageza heza bishobora gushika ukava no mu mubiri ineza wagize itarakugarukira imana ikabigira igitambo abawe bose kazabageza heza kugira neza burya n'umushinga kugira neza burya harimo ibanga kugira neza ukayisanga imbere amaherezo ugasigara n'umugisha kugira neza burya n'umushinga kugira neza burya harimo ibanga kugira neza ukayisanga imbere amaherezo ugasigara n'umugisha kugira neza burya n'umushinga kugira neza burya harimo ibanga kugira neza ukayisanga imbere amaherezo ugasigara n'umugisha ugasigara n'umugisha kubera kugira neza mwitoze kugira neza mwimenyereze kugira neza kambasabiri ibafure bayinkeburirise nki nibyo yewe satani we ko mbizi se kutari bwitabe undi suri tabigutaba yabuze duhaguruka ashaka ngo twicaze duhumeka ashaka kutuniga duhumbya ashaka ko akomeza ahumirije ubwo n'ugupfa dusinzira ashaka kuduhezayo turota ashaka kuduhahamura satani batwibeshyeho turwara ushaka kuturembya dusemeka ushaka kudupfunyarika tujya mu bitaro ushaka ngo barutujombe turangire none turacyariho sata mwijuru mukomere muri mukazi turabemera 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 mwijuru mwe turabemera murakoze kubana natwe abakunze imana rimwe kabiri gatatu gatatu na none na none kanyuma izina ry'Imana rishyirwe hejuru toka satani mu izina rya Yesu fa katika tika katika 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 jina la Yesu satani we Satani we, what we wish.
watwibesheho satani weye watwibesheho satani weye watwibesheho mwijuru warigaragambije ukora umukwabo ngo ushake ubutegetsi wibagirwa indahiro y'imana icyubahiro cyayitazagihundi muntu mwijuru warigaragambije ukora umukwabo ngo ushake ubutegetsi wibagirwa indahiro y'imana icyubahiro cyayitazagihundi muntu icyo cyatumye bakwirukana barakohera barakujugunya satani we watwibesheho satani we watwibesheho satani we watwibesheho satani we watwibesheho ufite imana ntabwo uzadushobora imana yo yarebye kure ibona satani tutazamushobora abagaragu bayiduhindura umuriro abamarayika bahindura imiyaga imana yo yarebye kure ibona satani tutazamushobora abagaragu bayiduhindura umuriro abamarayika bahindura imiyaga ibahindura abakozi bacu badukorera ku manywa na nijoro abamarayika ibagira intumwa zayo zidutumwaho ibihe byose ibahindura abakozi bacu badukorera ku manywa na nijoro ibagira intumwa zayo zidutumwaho ibihe byose kangwe na satani kuko uwo yaje nta jambo afite nimuga kangwe n'imitorono ye kuko uwo yaje nta butumwa tuzaniye satani we watwibesheho satani we watwibesheho satani we watwibesheho satani we watwibesheho abagabo bararutanwa imana irashoboye imana iguhana ntuye mu ijuru waruze yuko uje kwimi yawe ngoma abadayimoni bakabibikoma ngoma twe tugahinduka baretwa bawe imana iguhana ntuye mu ijuru waruze yuko uje kwimi yawe ngoma abadayimoni bakabibikoma ngoma twe tugahinduka baretwa bawe ariko Yesu aravuga ati ibyo ntabwo bikwiye ngiye kubatabara mbacungure Yesu aravuga ati ibyo ntabwo bikwiye data ngiye kubatabara mbacungure maze Yesu aramanuka aca mu nda ya Mariya ababarizwa mu buzima apfira ku musaraba amanukira mu irimbi arukomereza ikuzimu ahinguta adakomanze satani ati byakaze aramutikura biramubabaza aramukaraga biramukakaza aramukanyaga biramukakaza imfunguzo isanga yazirekuye Yesu yaratsinze abera bari baboshwe Yesu aragenda arababohoza abazamukana bose bagenda ku isi ari bazima amenyo y'urupfu niyo yageze gusa ahubwo yarayarimbuye satani we watwibesheho satani we watwibesheho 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 yagize ate tunga agatoki hasi uvuge ngo satani we n'ikindi gihe
ntimutangazwe nuko igiturisho cyahirimye ibintu Yesu yakoze birenze guhirima ku igituro yakoze akazi karagara gara yakoze imirimo iraboneka imisambi nishaka izacika Yorodani nishaka izagwemo yamanukiye mu bicu komanga mugenzi wo mubwire ngo byari kubagaho ngo kanyanyari kitwa Yesu ngo kabaye nkaho ari gato umwanditsi yaranditse ngo mu kirere cy'ikuzimu yahindutse ameze nk'akanyenyeri nguko amanuka agenda yiyongera nguko amanuka agenda yiyongera ngo umuco we ngutera satani ubwoba ngafatwa n'indwara yitwa diyare niko umwanditsi yanditse aravuga ngo uko diyare yagendaga iza ari nyinshi ngo satani yasubiraga inyuma ngo anyerera ngo yikubitamo ngo anyerera ngo rutugwa mwicanye ubwiye ngo Yesu yakoze agashya shira ubwoba Yesu yakoze agashya niba hari umugabo uzi ku ngufu wa mbere Jesus niba hari umugabo uzi karate wa mbere we sa nubwo ntize karate ariko Yesu yakoze agaki agashya iriteraniro ndarivamo nte mwoka byarana nabonye nza ariko kuhava menya harava umugabo hagasiba undi haguruka ku maguru yawe uhagarare nkubwire icyo dukora hobera umuntu umwe cyangwa babiri umubwire ngo humura satani yakwibeshyeho uzabaho uzarya uzanywa uzambara uzarerwa uzakenerwa uzatumirwa uzakomera uzarimbagura amagini uzakorana n'Imana uzakorana n'Imana uzakorana n'Imana uzakorana n'Imana uzakorana n'Imana uzakorana n'Imana ariko imana ishimwe dore igiterane nk'abamuntu imipira yanze gufatamo gihe kirageze ngo ibitebeje biteburuka ariko imana tuyivuge mu izina uzakorana nyuma y'urugamba rukomeye ahakomeye niho hava amakoma uzakorana patani ya dora pronisisi manda toperezora enesisika yewe baba sinze bintu biri hano kandi ibintu biri hano bisaba ibintu biri hano bisaba ibintu biri hano bisaba ibintu biri hano bisaba ntabare ntapfa numva hano hantu hari icyo bita imbaraga z'agatuza ko mu ijuru bibisima forewa derone itipisa jimeni ko tara gituza cy'imana mu mbaraga kiri hano igicaniro cy'uwiteka kiri hano hantu yewe ni mucyote we ni mucyote we he bagore me he bagabo me yewe ni mucyote we ni mucyote we Imani, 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 Imani,
mpita mvuga nti birabaye Mbonye ntebe y'ubwami kandi nini yera Mbonye n'uyicaye umugabo witwa Rubasha Yarakikiye intara zahabu y'ibisubizo byose Nimoza marira ya majoro warayo kuba amaso usenga Mbonye ntebe y'ubwami kandi nini yera Mbonye n'uyicaye umugabo witwa Rubasha Yarakikiye intara zahabu y'ibisubizo byose Kimoza marira ya majoro warayo kuba amaso usenga Igihe uzahekenya kubisubizo uzatoha babibone Niwaba ukaberwa byo uzahanyura babibone Urukweto rubonye urwago uzaseruka babimenye Iguhaye ikibemeza urugambo ruzashira Imana ishimwe Yamagana umubyigano ukabyibuha n'umubyimukaza Igutere iteka weba gutekera ifiriti Iyi kubwiye ngo rya igihe kane kibaryana ntiwabika kuyoboka Iyi gutuye imitwara weba gutwaza amarete Yamagana umubyigano ukabyibuha n'umubyimukaza Igutere iteka weba gutekera ifiriti Imana ikubwiye ngo rya igihe kane kibaryana ntiwabika kuyoboka Igihe uzahekenya kubisubizo uzatoha babibone Niwaba ukaberwa byo uzahanyura babibone Urukweto rubonye urwarwo uzaseruka babimenye Iguhaye ikibemeza urugambo ruzashira Irasezeranye igasohoza n'igihe mbaraga Kiruhande ukabona rubusa usabusa ariko na busa buhari mu kibaza aho hica imana icarutegura umunsi amariru yapfunyikira intashyo asanga kiniga mwene wabona utangire konji Doruke mu kiruhande rwawe ukabona rubusa usabusa ariko na busa buhari mu kibaza aho hica imana icarutegura umunsi amariru yapfunyikira intashyo asanga kiniga mwene wabo konje yakubera nawe erega nta bitugu bitaberwa n'ikoti erega nta bitugu bitaberwa n'ikoti erega nta birenge bitaberwa na congo erega nta ruhu rutaberwa n'amavuta erega nta bibero bitaberwa no gukikira bakirizo mwe erega dusenga imana ivuga erega nta bitugu bitaberwa n'ikoti erega nta bitugu bitaberwa n'ikoti erega nta birenge bitaberwa na congo erega nta ruhu rutaberwa n'amavuta erega nta bibero bitaberwa no gukikira bakristo mwe erega dusenga imana ivuga erega dusenga imana ivuga erega dusenga imana ivuga erega dusenga imana Pande zosurahari mana Pande zosurahari mana Pande zosurahari mana Pande zosurahari narakubonye Urarwana ugatsinda mana urahari pe Pande zosurahari mana Pande zosurahari Haleluya Pande zosurahari mana Mana, mana
mana uri mana mana uri mana mana uri mana ya mana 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 uri mana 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 uri mana ya mana uri mana rukunda mugenga mutwa rutegeka byose bikagumvira uwiteka we uri mana ya mana Ishimwe yubahwe impundu z'ababyeyi n'amashyi y'abagabo rujyanirane kabiri gatatu izina ryawe rihabwe icyubahiro muracyahari tuyihimbaze Imana yacu ni nziza tutakuyobotse tukikumva kudakizwa ukiri muto nabyo ni igihombo kwasogongeye ku ntango y'urukundo rwawe turanurirwa turongera turacurura twicuza impamvu tutakuyobotse tukikumva kudakizwa ukiri muto nabyo ni igihombo Tumuhimbaze Yesu umwami w'amahoro tunezezwe nuko ari we waducunguye Tumuhimbaze Yesu umwami w'amahoro tunezezwe nuko ari we waducunguye Aho ni sawa ha Maraso yawe wamenyeye babari bapfuye kubera ibicumuro waraturokoye none turi bazima Shima Iyo nibutse urukundo wadukunze mwami Iyo nibutse maraso yawe wamenyeye babari bapfuye kubera ibicumuro waraturokoye none turi bazima Tumuhimbaze Yesu umwami w'amahoro tunezezwe nuko ari we waducunguye Tumushime nimugoroba Tumuhimbaze Yesu umwami w'amahoro tunezezwe nuko ari we waducunguye
Imana Na hona Tumuhimbaze Yesu umwami w'amahoro tunezezwe nuko ari we waducunguye Ube tayari tumushimire Tumuhimbaze Yesu umwami w'amahoro tunezezwe nuko ari we waducunguye Murajya muvuga ngo shimwa Yesu shimwa we shimwa Yesu shimwa we shimwa Yesu shimwa we umwami w'abami Uradukunda shimwa ukabigaragaza shimwa ishimwe ryawe shimwa urarikwiye shimwa shimwa we shimwa shimwa we shimwa shimwa Yesu shimwa wakoze umurimo shimwa tutari gukora shimwa tutari gushobora shimwa shimwa we shimwa shimwa we shimwa shimwa we shimwa Kristo shimwa ratwitangiye shimwa eko umusaraba Chima, Hallelujah! Amen! Hallelujah! Amen!
tugiye kuririmba ngo ibitakuvuga neza mana muri uyu mwanya nibituze. Haleluya. Haleluya. Tugiye kuririmba ngo ibitavuga imana muri uyu mwanya biceceke. Yego. Haleluya. Amen. Ibitakuvuga neza mana nibituze. Twebwe wagiriye neza turahari turagushimye. Ibitakuvuga neza mana nibituze.
Israheli bambuka inyanja itukura kandi yari ndende nawe nshuti yanjye niwizera Imana ibigukomereye nzabikora nuko izera niko kwatumye Israheli bambuka inyanja itukura kandi yari ndende nawe nshuti yanjye niwizera Imana Kwizera niko kwatumye inyanja itukura kandi yari ndende nawe nshuti yanjye niwizera Imana ibigukomereye Hallelujah!
Yeah.
ni